Reka nsaba abana akantu kamwe. Dukunda abanyarwanda kandi dukunda n'abantu batwumva bakanadushyigikira. Mujye mugerageza ku reportinga gusobanurira abantu batumva urumi rw'ikinyarwanda ibyo twavuze mu bibabwira uko twabivuze. Mwe kubisobanura ukundi. Kubera ko ntabwo igiramba. Nta nubwo igira garanti rwose kazungu. Birashoboka ko anta yavuga ikintu ku muntu runaka cyangwa se kazungu cyangwa mukude. Ariko umuntu ugiye kumukimusobanura kubera ko yumva ururimi runaka mukude. Akabivuga na niba mukude yavuze ngo imibare y'umutoza runaka ntimwemerera kuba yaba umutoza uyu n'uyu. Ahubwo agahita agenda akamubwira ngo mukude ngo yavuze ngo arakwanga. Cyangwa agahita avuga ngo mukude yavuze ngo ntakwemera. Ubwo bishingiye ku bigenda bivugwa ariko twe nta kibazo rwose twemera buri wese kuvugana uburenganzira bwe ariko isi dutuye abo bantu bavuga ibyo bintu ntabwo biramba gutungwa na shyushyushyu no gutungwa no gucomeka ntabwo bigira garanti buryo bayo utavuga rega ntabwo waburiho ako nakari gaciyemo ariko ubundi kanshimishije cyane nda kazungu twaza ntabwo tuzareka ntabwo tuzareka kuvuga ukuri uko tukumva none sigira ngo mutoza tuzagutaka ntacyo wakoze mukude ntabwo bishoboka wa mugane ubwo tujya hanga tuvuge ngo mutoza gitangaza utarenga umupaka kushoboka bataza dukoresha kari murore niba uri umutoza hari urwego uriho nyine urarwana no kumanuka ni urugero tuvuga ko uri umutoza ukomeye kandi ikipe ishobora kumanuka uri umutoza usabwa gutwara igikombe cya shampiyona nuri mu murongo ugitwara tuvuga ko uri umutoza w'igitangaza umutoza hatani oya nitwagewe rwose ntabwo hari ibintu bitazashoboka kazungu ni kazungu nyine orijinali karabaye nta hari ibintu bitazashoboka wishaka kuba igitangaza kandi ntacyo bakubona mu gitangaza gute n'ikipe ubwayereka ntabwo uzaba ngo ikipe irakomeye kandi idondoka utabibona gukomera kwa bitabibona ntabwo bishoboka ngiye uko mbyumva bagusobanurira batagusobanurira urwego uriho cyangwa mubonaho ni urwo cyangwa urwego tukubonaho ntabwo uzaza ku rwego tutakubonaho twebwe ngiye buri umuntu wakikubise ku gatuza mu batoza abantu mu Rwanda ni umuntu bita Ivan Jacquemain Minaerte uzi impamvu yanditse amateka atarandikwa n'indi kipe mu Rwanda kugeza igihe tuzabona undi muntu wabyumvishe mukude si inshuti yawe Minaerte nubwo arambwira ati umwereza ubutumwa umubwire ngo yarebye match ya Poste niba tutarabona umutoza utera ikirenge muke ngo ageze yarebye match rwose barareye yanyoreje ari kuri match ya Apple na Police aravuga ati muzajya mu matsinda ari uko ngarutse reka nkwibutsa kandi Minaerte yakuyeho amateka yarawurushungu watwaye Sekafa Zanzibar ayikuye hanze y'abafana bavuga ngo igikombe cy'ururutse indege cyazanywe mu ndege haza kuzaho na Sam Timbe wakizanye mu ndege cy'ururukiri Kanombe na Jamarina Gwabira atsinze Zamalek ibitego bine hari ibintu bidasanzwe ariko ibindi byo gushaka kugirwa igitangaza arabuza kugira igitangaza bitewe n'impamvu n'inyungu bwite ariko ntunyobye rwose kumbwira muri igitangaza nta kintu wakora ku mupira wacu wo mu Rwanda hano kudahembera igihe w'ibibazo byinshi niba ukomeye igaragaze hanze y'igihugu kandi tuzi ibibera hanze y'ikibuga hari icyo tutazi se so ubwo rero byibatesha umutwe nk'abantu basenga murabizi ko isi turimo iragoye cyane kurusha ahubwo n'izindi iragoye rwose na Kristo yaramugoye isi iragoye cyane rero niyo mpamvu buriya hari intambara rigane n'ujye umbwira ati hari intambara utagomba kurwana uko zikiza ntabwo intambara zose ugomba kuzirimo ati hari izikiza oya ahubwo ikintu kibabaje se urakize mukude ntabwo ikibabaje ari uwo mutoza cyangwa se ari umutoza abamukikije ikibabaje n'abantu b'abapampe kugira ngo baramuke bafate uburyo bakinterpreta ibyo kazungu yavuze ntibabitware nk'ibyo uko yabivuze cyangwa anta cyangwa mugore niba twavuze ko abo bita basoma niba twavuze ko hari ingingo afite imibare myiza undi munsi tukavuga ko afite imibare mibi mubwire ngo bavuze ko ufite imibare hari ibyo dufase na hari ingingo mubwire ngo twakije imibare imibare yawe ni twaturanye Burundi uvuga kuvuga turafisambo ngo runaka na runaka ngo bavuze gutya ntago biramba hari n'abavuga ngo nanga hari ingingo dufikize mukude ntitwaturanye Burundi ntago biramba niyo birambye ntago birama sinshanga bamwirukane ntwara akazi ke icyumva na hari ingingo niyo ubu hari ingingo twari gikomeje champion nk'abantu mu muswa wabitenyuka ndanakimwifuriza reka ze bibaho afite ndakimwifuriza hari ingingo atwaza mukura twari cy'amahoro nigeze ngo hari ingingo ntashoboye ariko yagiye muri police biramuranira so ubwo nakuvuga ngo ngwari ingingo ariko ngo yatwaye igikombe cy'amahoro muri mukura arimo gutoza polisi byanze genda azana ibyamukura gute
awari ndi hongo mba kufuga na wanza kufuga ngwa hali njingo ya tukwa ichi ya mahoro mwini mkura liko polisa atawaza biya muna niye abanyarwanda liko tukwa nguku na kwa mwusi ndi mkwa wanutari ni mtaza umuanga kwa ya tukwa jukwa mwini goromari ya migoro abanyarwanda tukwa nguku abanyarwanda tukwa nguku liko zungu mnyo mvizachira oya kazungu ichi wane mena ni chingi chumukude menyangu mtoza wa ambiru fiti jambo mwini chijugu churugwana na batoza ba bata tundaba kugira kazungu menyaba subiemo wa ambireni nando vakarero ya tukwa ijikome na Rwanda be Rwanda be Rauru shungu chora wa chora avanese kafa hanze umutoza atoza ga atrakoni itwande Sam Timbe umutoza ratumiri wajanya mavubi murikani abosibane batanu n'umuntu bita ivaja kimina yeti nshuti ya Jonas Gerard Mukude nituziranye ariko umubwire ngo risk dakatwanye rona jamari na gwabira voilà gwasinzwe amari kibitego bina abandi bose Mukude abandi kategori ni imwe ubwira abantu batwe championat mu Rwanda ubwira umubare w'abantu batwe twa championat mu Rwanda ni nuruhuri nubwatsi championat garaga kwa kinyuranyo kirenze n'urwa Bayern Munich ubwira ngo twa Bundesliga kinyuranyo mu zamanga Bundesliga muri Bayern Munich ni nko ikinyuranyo igaragaza muri Champions League Bayern Munich gutwara championat mu kozi nkuko urundi rongere gasubira mu ivu gutwara championat ni Kigali Pep Guardiola arambwe kuri umupira wawe wemeze si yose yuko ngo bo possession ubufite 80 abandi bafite 20 ikinyuranyo cya Bayern Munich ni kimwe gutwara championat Kigali ni Champions League ni nko koza de niba utsindwa na Atletico Madrid kagukura muri kimwe cya kabiri ugakuramo na Barcelona ugakuramo na Real kandi nyamara ho mukuremo ni he ni muri kimwe cya kabiri hari n'abataje usa Arsenal yayoka ryari Pep Guardiola inshuro eshatu seze shatu yote zi Bayern Munich ya tukwa championa zikuli kia njini visanzi ana jirak muli champions ligi muli chimna chakabiri inshule shatu aliko bayani baraba unitupia mera ni champions ligi tukulabwa kuba muna kutukishimi na mutuwa jiza muli chimna chakabiri urugua kutukwebo nurutukua la champions ligi barengawa mshirao musimbu habura amezi tanatu hanyuma mbele mwa mbuzango ibyo wakura biyosi wakwichi na wajira gute muli championa njini nubuni Champion akwitwara mu Rwanda nko koza inkoko. Oya genda bagu. Champion akwitwara mu Rwanda ni bisanzwe kandi abayobozi ndabizi bara makipe. Oya reka. Reka abantu. Nabahozi ndabizi bara makinye ibikarito mu maso bazu mupira. Reka bakugaragiye abo bapampe bakuvomaho baza kureka iwawe. Reka bari bo bagutaka twe turagutaka dushingiye kugeza. Twe turagendera kuri statistics. Erega nuko abanyarwanda. Simple.